Ndumva rero amagambo cyane cyane bavuze atari menshi, ni nayo ngabo bavuze batwizeza ko natwe bazaza kuduhemba mu babyeyi b'abana bacu bajyanye. Murakoze. Merci. Merci beaucoup. Hari ikindi nari gatoya ariko ntabwo ari ugushobora maze umuntu aba afite abana twajyanye kwerekana umwana witwa Umutoni n'umuhungu witwa Valesi n'umuhungu witwa Ngwani Mutoni. Abo bana babahaye impano nk'ababyeyi n'umuryango wabo twasanze naho twaturutse. Rero tukaba twumva imiryango yombi, ari umuryango wa Gahimba ari n'umuryango wa Yivanda, yose yahuriye hamwe. Ubu ni ukuvuga ngo bahuriye hamwe bose, nta kibazo gihari. Wasiga rero murema abageni, mubafashe mwungurane ibitekerezo, ubundi ibintu byose nta kibazo, ni mu buryohe dore kandi murabibona. Murakoze. Turaze nywesha tekasha turaze nywesha